Nta wundi wari uzi iri banga pe. Wari uzi ko ijambo "Bonane" benshi barimenyereye nk'uburyo buri classic bwo kwifuriza umuntu umwaka mushya muhire mu rurimi rw'Igifaransa gusa, ariko ntawamenye iri banga? Mu Cyongereza tuvuga "Happy New Year", mu Gifaransa tukavuga "Bonane", ariko ijambo "new" mu nteruro y'Igifaransa ntiririmo, si ngombwa. "Bonane" ubwabyo byonyine bikora akazi kose, kuko iyo bitaba iby'ahari twari kujya tuvuga ngo "Bonne nouvelle année", kugira ngo "nouvelle" ivuga "new" wenda nayo ibonekemo. Uko niko njye nawe bidasaba ngo duhure buri munsi, tuvugane buri kanya, cyangwa ngo duhere hamwe kugira ngo umubano wacu ugende neza, cyangwa se kugira ngo tugumye kubera nabo umumaro. Ahubwo urukundo n'ubwubahane biduhuza buri munsi. Ubundi mu muco w'ururimi rw'Igifaransa bifatwa nk'ikosa kubwira umuntu ngo "Bonane" cyangwa "Happy New Year" nko mu Cyongereza akiri mu mwaka wa mbere, ni ukuvuga atari yagera muri uwo mwaka mushya. Nanjye rero si uko natinze nshuti, kuko ndakuzirikana, kandi nk'uko Igifaransa kidakenera ijambo "new", nanjye niko nakeneye kuba ndi iruhande rwawe kugira ngo ukunde unyumve. Ndabizi ko unyumva, ndabizi ko unkunda, nanjye ndagukunda. Uruwo nzirikana buri munsi kuko wambereye umumaro mw'uyu mwaka. Nifuza kuzakubona mw'uyu mwaka dutangiye, imigisha ingana imvura ikwisukaho, amaboko menshi agukomera amashyi, ukora bikemera, ubana n'abandi neza. Sinavuga byinshi ngo ukunde unyurwe, gusa wumve ngo umwaka mushya muhire.